Nari meze gutya, ubwo kubona sinabonaga, reka da, ntabwo nabonaga. Ngeze n'ahangaha rwose niho nabishoboye no kuvuga, ari ukuvuga ubu ngubu wumva mvuga, ntabwo nabishobora. Nari umupfu, none ubu ngubu se dore ndi umusore, ndatashye. Turi n'abana kera hari akaririmbo twajyaga turirimba ngo: "Abaganga twabanganye iki? Abaganga twabanganye Imana yabiremeye, ikabihera rwose ubwo bushobozi, kuko ari bwo butugize." Ako karirimbo twari tugafite turi abanyeshuri. None rero dore nyibonye ndi umusaza. Nitwa Rugengamanzi Modeste, nkaba naraje muri aba batabazi ngeze kure, nturutse mu murenge wa Kamegeri, akagari ni Bwama, akarere ni Nyamagabe. Urarwaye iki? Ukuntu byagenze, iyo ndwara nari naranayitindanye nyisuzugura. Inka yaranteruye inkubita hasi, inkubise hasi, ubwo ngubwo nkubita umutwe hasi, ndabibana, numva ako kantu gake gake, numva gake gake, ubwo bigezeho numva ndarembye. Mbagannye bihuze kugira ngo bahererekanye ubushobozi, ubwo ngubwo bampa transfert, ndaza ngera ahangaha, banyitaho rwose ku buryo buhagije, ngo barambaga nyine, bakuramo, bankuramo ikibyimba cy'amaraso yaritsindagiyemo. Ubwo banyitaho icyo gihe byose, banyitaho rwose, banyitaho. Ejo bundi ngiye kubona mbona numva ndashaka kuvuga ngo ntahe, numva rwose ubuzima buragarutse. Ubwo ngubwo nibwo musanze hariya na buriya nandi muri gahunda yo kugira ngo mbe kuba natambisa abandi bagenzi banjye nyine, nabo barebe ukuntu babatabara. Ubwo ngubwo rero impamvu navugaga yo kugira ngo rwose yo kubashimira cyane, mu by'ukuri muri abantu bacu beza cyane, muri abantu bacu beza cyane, mutubungabungira ubuzima. Mbega ubuzima bwacu ni mwebwe tubukesha, tutabafite ntabwo twabaho. Muri icyo gihe wumvaga umeze ute? Nari umupfu. Iyi shusho ya mbere hariya n'uyu munsi ukuntu yanyuze mbere hariya utaraza uko wari umeze, uko wari umerewe kugeza uyu munsi. Uko nari merewe, nari meze gutya, nari meze gutya, ubwo kubona sinabonaga, reka da, ntabwo nabonaga. Ariko bamaze kunkora, noneho ndatangira nyine, muganga akampora iruhande, ampamagara, amvugisha, ampa imiti, none ubu ngubu se dore ndi umusore, ndatashye. Muzehe, washoboraga kuba wasinzira mbere yo kugera hano? Wabaga uryamye, ijoro ryawe ryabaga rimeze gute? Ijoro ryanjye mu rugo utarasinzira? Muri icyo gihe nabaga ndwaye, sinasinziraga. Nabaga wambwirwaga nuko nakundaga kuryama ngaramye. Ureba hejuru? Ndeba hejuru. Kandi nanone kugira ngo ngombe kuba navuga ngo ndakurura akaguru nkiyegereze, reka da, bikananira. Byose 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 nabishoboye ngeze inaha ngaha, ngeze inaha ngaha rwose niho nabishoboye no kuvuga, ari ukuvuga ubu ngubu wumva mvuga, ntabwo nabishobora no kugira ngo ngire icyo ntamira. Nk'uko muzi kandi ko ubuzima bw'umuntu burya n'ibiryo ni umuti, nta shwi ntacyo. Uyu munsi baragusezereye, baguhaye imiti ugiye gukomeza kunywa, cyangwa byarangira urumva umeze neza? Bayimpaye, bampa n'amabwiriza ngomba kugenda, nk'uko bakambwira bati: "Kwikorera ibintu biremereye urabibujijwe." No kugenda tunywa amayoga mugenda mwumva nyine mu giturage, bati: "Nabyo urabibujijwe." Bati: "Genda ubungabunga ubuzima aho ngaho." Ubwo bamaze kumfuka gutya, barambwira ngo nyuma y'iminsi 3 ngo nzajye kuri centre de santé hafi yanjye bakureho iki ngiki ye. Amabwiriza uzayubahiriza? Cyane cyane. Ugiye ukareka? Pe. Ya nka se byo bizagenda gute? Inka se, inka nayo irafite bene yo bayireba, nibabona bagomba kuyishobora Nta nubwo bazayikomeza. ari iyawe? Niba Yari y'umuturanyi, inka se? Ni iyanjye. Nka ni iyanjye. Murakoze. None se ni ubuhe butumwa wahereza ababashije kukwitaho bakakuvura muri rusange? Ubutumwa nabahereza rwose, turi n'abana kera hari akaririmbo twajyaga turirimba ngo: "Abaganga twabanganye iki? Abaganga twabanganye Imana yabiremeye." Ikabihera rwose ubwo bushobozi, kuko ari bwo butugize. Ako karirimbo twari tugafite turi abanyeshuri. None rero dore nyibonye ndi umusaza, ngiye mpuye nayo ndi umusaza. Tuzajya muri studio tugakora. Uvuze ko ufite imyaka ingahe? Navutse muri 58. Navutse muri 58. Ubwo rero rwose Imana ikomeze ibongerere. Ibi bintu mukora ni byiza.